Заварища. Mwakunze twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo, turifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe kandi muhorane none n'iteka ryose. Ndi plaisir ubasuhuza, ndi kumwe n'umukozi w'Imana ngira ngo mwamubonye, nago byoroshye ari mu bihe bitamworoheye. Babonye uko yaje no kugira ngo yicare hano, ntabwo ari ibintu byoroshye. Yabanje kwifashisha umugabo waje amuzanye. Imana iguhe umugisha papa wanjye. Imana imuhe umugisha. Ni nawe wamuzanye kuri moto, kuva kuri moto ntibyari byoroshye. N'ubu ngubu nyine ngira ngo umuntu abibona yuko atamerewe neza, ariko niko Imana yabishimye. Reka tumwakire kuri Zaburishya. Muraho neza? Muraho neza. Yesu ashimwe, ahimbazwe. Uraza kuzamura mikrofoni yegereze neza. Yego. Amakuru y'iminsi. Yego. Amakuru ni uburwayi. Ni uburwayi. Reka nkwegere neza. Eti ni amakuru y'uburwayi. Ndagira ngo usuhuze abadukurikiye kuri Zaburishya, ubibwire, hanyuma tutangire kuganira. Katubanze dusenge, kuko mbere na mbere kubaha Imana. Ni karibu. Turagushimiye Imana, tugushimiye kuri umugira neza. Tugushimiye kuko uyu ari umuteguro wawe, wemeye ko ushyira abakozi bawe mu gihe twebwe mwami mwiza tubona ko byadushobeye. Aba bakaba ambasaderi bagomba kuza bakadusanganira. None rero nkigera mwami mwiza imbere y'ikoranabuhanga, ndasenze saba kugira ngo abo tugiye kuba dukomezanyije iyi gahunda yawe, unyemerere Kristo umwami w'amahoro, tubane kandi umwuka wera wawe amanuke. Unyemerere mwami mwiza Kristo idakiyoberanya, tukimara kugera kuri iri koranabuhanga byose dutesheje agaciro. Turavuza ngo ni wamamare kuko uri umwami. Turwaye witwa Imana, turi bazima witwa Imana, tugeze mu kaga no makuba witwa Imana, tunezerewe witwa Imana. We ntabwo ujye uhinduka, ntabwo ujye uhinduka habe na gatoya. Urakoze Kristo rero, mwami w'amahoro, turagushimiye kukwemeye kuko Kristo. Kuba nemera kwicara kuri intebe n'uburenganzira bwawe, ntabwo ngiye byari bikunde. Kuva ejo mwami w'amahoro numvaga ameze nabi, ariko wanyemereye ngera amahoro none n'iteka ryose Kristo.
Amen. Amen. Hanyuma nagira ngo twibwire rero amazina yawe utubwire aho turutse hanyuma tuze kuganira twamenyanye. Amazina yanjye nkuko mubimbajije ni Ntirenganya Johnson. Ndi umusore mfite imyaka 23. Nsengera muri ADPR. Kavukire yanjye ni Rusizi. Ariko naje ku bwa data ku bw'umurimo nzabikomeye ya nibirebire reka mikwepe kuko nago nabishobora kubivuga mbaye umwaka rero muri Kigali niwo mbayemo ari umubyeyi nawe ahari Imana imugirire neza ndamushimiye yaramfashije na n'uyu munsi wa none niwe warundwaje n'ubu mvuye ku gitanda arambwira tugende ubane n'Imana ariko sinzi kuri buze gushobora ariko numva uko byagenda kose Kristo ari kumfasha. Ndumva uratwibwiye uko biri kose. Yego. Ubu uri gutura hehe? Ubu ntuye ikami. Ni naho mbaye nsengera. Pasteur wanje ni Deni ku mudugudu ubwo ni umudugudu. Paruwasi ni Kinyinya. Ariko nge ntahaho bita muri kuwake. Yego. Naho urakoze cyane. Yego. Hanyuma ndimo ndareba wambaye umupira w'imbeho. Kuzuba. Kaboko kamwe wakazamuye kandi karamanuye. Ntabwo nasobanukiwe. Nekeza ko ari kwa kundi umuntu arwara ntagira ibyo wenda teke yitaho cyane. Bo. Nakubwira ngo uningwe tokuzi nyambika nibo bazi nyambitse ntago nge nashuraga kuva na no gusoka mu nzu mbese basoye bamfashe nava kubu aribwo nsotse nkaba ngeze hanze kuva namara gufatwa n'uburwayi narindi kwa muganga byari bikomeye cyane ariko Yesu kuko ariwe mugabo w'intwari nahabwa icyubahiro ndamushimira yabanye nanjye mu ijoro ryo kuwa kabiri bucya kuwa gatatu byanjye byari birangiye ariko Kristo aravuga ati hoya nkugaruje ukuboko kwanjye n'ubugwaneza. Amen. Imana ndayishimiye. Imana ishimwe. Ndagira ngo mbere yuko dutangira tuguha umwanya wamamagaye umbwira yuko umeze nabi cyane uri hafi no gupfa urambwira ngo nintabare ubugingo bwawe ngira ngo reka nsome mesaje y'abadukurikiye dusome twumve icyo wambwiye. Wanyandikiye mesaje umbwira ngo mukozi w'Imana dufashe pe birakomeye wakwihutira gutabara vuba. Murakoze. Unamamagara umbwira yuko rwose ari mesaje Imana ishaka kutambutsa byihuse. Yego. Utaza kugira gutya ugapfa utayitanze. Utayitanze. Yego, niko bimeze. Urwaye iki Johnson? Mfite ikibazo cy'igifu. Uku mumbona ubu bibaye niba ari ngombwa kugira. Nta kibazo. Ndahambiriye. Ubu niko kubona akakuka mubona. Nzamara ture neza. Ndashyira n'agasume ubwo bahambiriyeho kugira ngo ndebe ko byibura nagonga kikamera nk'icyegeranye neza. Ni ukuvuga ngo ubwo iyo kirekuye mira nk'umuntu ugiye gushwa mu kanumba n'ingimbo giti igiye gukeba. Nagerageje kuvugana n'abaganga muri kwa kuvugana nabo abaganga bose niko bisaho akama imiti ariko bakambwira ati wapi yanyandikira imiti ya farumasi n'ubu nyine nibyo mvuga ati ndashimira umubyeyi undwaje kuko Imana yacu igira neza mu bushobozi buke afite anyitaho akangaburira urumva kavukira iwacu ni Rusizi mama na wambyara ntago abizi abantu baracyakorera Imana kandi baracyakorera Imana cyane narabibonye ngeze muri igifu cyagufashe ryari igifu cyaramfashe mfite imyaka 12 kubw'ubuzima data dusize ninjye mukuri wacu ariko muri uku kudusiga nsigara nyine n'urugamba ndatotezwa kuba afite abagore benshi niyo mpamvu navuga ngo nubamya nashaka gukora ko umwuka ari mucye numva ngeze ahantu agize byasaba undi mwanya mu gihe Imana yantije kandi kabaraga
nkababwira imirimo n'ibitangaza Imana nayibonanye. Hari ubwo se igifu kijya cyoroha byibura bo ukaba muzima ntiwugira kugasume muri iyi minsi nyine urumva bari bampaye imiti kwa muganga ifasha abanyandikira n'indi iyo kunywa n'ubunyisize nyine irahari n'ubundi nawe nyicikira ni yanjye ndi kumwe nayo cyane cyane nayinywaga nkumva biroroshye y'amaside nyine yoroshya ariko n'undi barambwira ati ibyo ukora byose nta gaciro ugomba kujya sehashka bakakureba bakamurikamo bakareba ikibazo ufite ati none imiti yose tukwandikira abandi baza batubwira ko yabakijije tugashyira na farumasi bikaba byanga atugomba kujya sehashika ntabwo byoroshye. Reka dusenge Imana hanyuma utambutse ubutumwa bw'Imana buguhaye yego hanyuma tukubohore ugende uruhuke yego ariko wihangane turagushimiye Mwami Imana ishobora byose yuko uri Imana kandi uri Imana y'umusozi ukaba n'Imana y'umuyubaya uri Imana y'umubihe byiza ukaba n'Imana y'umubihe bibi ujye wemera ko byose bitugeraho atari ukunaniwe kugira icyo ukora ahubwo mu Mana bwawe wemera ko byose bitubaho kugira ngo uheshe icyubahiro nsengeye uyu musore mu izina rya Yesu Kristo mu mbaraga twahawe za Kristo Yesu nguzo umushyigikire niwe wemeye kunyuzamo ubutumwa kandi ari benshi bazima wabunyuzamo bugatambuka ariko kuba waremeye kuwucisha muri uyu musore umeze gutya nuko ari cyo rugambiriye kandi nuko rubizi neza ko ubutumwa buzagera kuri benshi ndakwinze ngo umushyigikire rero natwe tubwumve ndetse tubwumvire mu izina rya Yesu amen. Ni karibu ikaze igitumije ngera ahangaha Imana yaransanze muri uku kuba ndwaye irambwira ngo nubwo urwaye ndashaka kuguhagurutsa ugende ujye mu murimo wanjye ndayibaza ndabwira ngo Mana se ndajya kuvuga ndajya mu murimo wawe gute ndwaye meze gutye Imana irambwira ngo si ibyo ndebaho ahubwo ndeba ku mutima umenetse birangije muri cya kiganiro twagiranye n'Imana Imana iranjyana iranzengurutse inkoresha urugendo turagenda tumaze kugenda iranyereka inyereka ibyiciro bitandukanye injyana mu matorero ndareba injyana mu bantu basanzwe ndareba irangije irambwira ngo wabonye ndabwira ngo nabonye Imana gutyo yamamagaraga mu izina nababwiye amazina yanjye ni Ndirenganya Johnson yamamagaraga Ndirenganya uko twagendaga agendaga imbwira ati Ndirenganya uri kureba wabonye nanjye nti yego Mana Imana rero icyambere yabanje kumbwira yarambwiye ngo mbwira abantu ko yabarinze barahiga ngo nibageza mu gihe cyiza ko bazashima abo ngabo Imana yarababuze Imana irongerira ntumira mbwira ngo mbwira abantu amahanga yose mu Rwanda bese ibihugu byose bigize isi irambwira ngo abantu bose bihutire gusenga kuko birakomeye Imana irambwira ngo yarababwiye ngo izaza abantu babishyira hasi muri COVID yarabiyeretse abantu barayibona abantu naho bagakiranutse bari kubaka ahubwo bakubaka inzu bagafunga bagashyira amakorotire mu buryo bw'umwuka Imana yashushanyirizaga irambwira ngo abantu bafite bazi ko bafite ubuhungiro ngo bamaze kubaka inguge ariko izo nguge ntaho ziri mbere barebanaga n'umuturanyi ariko igihe kigiye gushyika umuturanyi ntabwo uzajya umureba ngo umubone n'umuturanyi waguhamagaraga ntago azabona imbaraga zo kuguhamagara umuturanyi azajya atekereza kugushaka abura imbaraga zo kumukura hari kubera kuko izo nguge biyubakiye bakagombye gukirizwamo ntaho Imana itazanyurira irambwira ngo n'umwenge wa supernet ubwawo ngiwunyuramo yigushaka irambwira ngo abantu nibakizwe nibongere bezwe abantu nibongere bezwe
irambwirira komeza irambwira ngo ngende mu bavuga butumwa mbabwire imana irambwira ngo basabye imana ngo bashaka kugira ngo bakorere imana none bageze mu murimo w'imana bishakira ibiguzi bishakira indamu n'indi batwaye basaba makoti yo kwambara ya makoti yo kwambara ngo bagiye mu murimo w'imana barangije ahubwo niyo bari kwibisha mu murimo w'imana imana irambwira ngo iri mu gihugu cyo mwijuru ifite amarira menshi cyane irambwira ngo kandi kubw'iyo mpamvu niyo mpamvu ije kumanuka irambwira ngo mwitorere irahanyuze nta hantu na hamwe itari buze kunyura kandi ukwije nta muntu n'umwe uzakumenya yarababwiye abantu banze kumva none abantu bamaze kwinangira imana irakomeza irambwira ngo mbwira abantu ko imana ikiza uburwayi imana ishobora kwishyura amadeni imana ishobora kubakira umuntu imana ishobora gukora imirimo wowe utabasha gukora ubona bidashoboka ni gute muyitera igitugu ni gute muyihunga imana irambwira ngo irashaka abera bayo irashaka ngabantu baguye bagushijwe n'umurimo w'imana bagarukiye mu itorero basenga imana imana irabashaka cyane abantu bitwaje abapastoro abantu bitwaje abakozi b'imana imana irambwira ngo ntagari kiri kurebaho irashaka ubugingo bwa buri mwumwe ntago izakwima ubugingo ngo nuko ngo wagende kuri runaka irashaka ngo ukizwe ku cyawe giti utitwaje runaka imana irambwira ngo kandi abantu bitwaje ngo abantu bazabasengera ntago imana ibyo ngibyo ari byishaka irashaka ko ugomba gusenga ku giti cyawe kuko mu gihe uzaburi wenyine ntago uzagusengera azakugeraho niyo mpamvu imana ishaka ngo abantu bose bezwe imana irakomeza irambwira ngo mbwire abantu mbabwire ngo abantu bose ishushanyiriza mbona igihugu cy'u Rwanda mbona ni umuhanda umwe uzengurutse muri kwa kuzenguruka kwa muhanda mbona nta buhungiro buri muntu n'umwe afite bwo guhunga kuko wa muhanda wari ufunze unabona gufunza ikizeru muri kwa gufunga ikizeru Imana irambwira ngo ni buhe buhungiro abantu bari kwitwaza bafite kwa hose nge namaze kuhagota mbona abantu bahuye n'akaga abantu bajya mu marira menshi cyane mbona birakomeye cyane Imana irambwira ngo ari kuwera wayo ushikamishije umutima makuwiteka ngo muri ako kazitiro muri uwo muhanda ufungiraniyemo imana ngo niho izarinda mbona birakomeje mu mahanga imana irambwira ngo irashaka agakiza amahanga yose irashaka agakiza irambwira ngo ihagurukiye kuza gukiza uburwayi bukomeye imana irambwira ngo ihagurukiye kuza kurenganura barenganye imana irambwira ngo izi abapfakazi ikabizi imfubyi nta muntu n'umwe ngo yirengagije ahubwo ngo nibo bayirengagiza irambwira ngo abakristo bayo ngo nibabe maso imana irambwira ngo wasengaga rimwe ngo nasenge kabiri wasengaga gatatu ngo nasenge kane wasengaga gatanu nasenge gatandatu imana irambwira ngo kuko ngo bikomeye ngo kandi ngo buri wese atake ngatakira mugenzi we atakaboroga kugira ngo Imana ihindukirire kuza gutabara yiteguye kubiri hafi kuza gutabara ariko abantu ntago bari gushaka kumva abantu bitwaje indamu Imana irambwira ngo ndetse ikimenyimenyi nuko abantu bari gutwara izina ry'Imana bayibeshyera Imana irambwira ngo ibyo sera birebye iri mu gihugu cyo mu ijuru irababara abantu bari kujya mu makoranabuhanga ngo bari gushaka amafaranga Imana irambwira ngo ibyo sera birebye irazenga ngije guhemba no guhana niyo mpamvu Imana yamamagaye ngo nze ahangaha mu bihe bikomeye mu bihe bigoye nzi imbere zanyu simbeshya ndahamya Imana nabonye ndahamya Imana yamamagaye Imana yankuye mu rupfu nari ngeze saa sita ndi Kacyiro ubwo yamamagaraga kwa kabiri imbwira ngo nutajya kuvuga turabonana ndayibwira ngo mana nimara kubona mvuye mwe ibintu banshyizemo kwa muganga ndahita mpaguruka njye kukuvugira mpita nitabaza abakozi bawe kugira ngo ndebe ko nagira kubera kuko Imana yari imaze kumamagara imaze kumbwira ngo kandi nutinda urazenguruka amaparuwasi yose agize igihugu cy'u Rwanda kandi uzagenda ntawe uzakwishyurira tike mbwira Imana ndayibwira ngo mana ntago bishoboka ndemera ngende nubwo ndibwa ngende nge mu murimo wawe niko kugera kuri Zaburi nshya ikindi Imana yambwiye irambwira ngo nimbwire abantu mbabwire ngo abantu nibahigura imihigo bahize irambwira ngo mbwire nubundi abantu ngusambana nasambane vuba uroga naroge vuba uwanga umwana abyaye namwange vuba uwanga umubyeyi namwange vuba ngo kuko ibyo byose izaza
izaza ruko byamaze kugenda ntago izaza ikubaza icyo utakoze ahubwo irashaka kuzaza wakikoze kubuko wakigambiri Imana irambira ngo ari kuzapfukama uzapfukama aho ngaho agapfukama agasaba imbabazi agasaba imbani imbabazi kubwiye message kubw'ubutumwa agapfukama agasaba imbabazi Imana izamugarukaho nayo mugire kubabarira Imana irambira ngo mugire kubabarira murakoze cyane Mugisha Johnson yego kandi uko imana biguhaye nuko nko ubiduhaye gusa ikibazo nagize cy'amatsiko kujya imana gutume ni imana yagutumye hano cyangwa niwe watekereje ko ari bwo buryo bworoshye bwo kugera ku bantu benshi nagize kubura na maze kugeraho kubaza ndi kubwira ati uranyohereza mu maparuwasi gute Imanira noho ngerageza ndavuga ati reka ngende nge ntire telefone kora ko na telefone ifite ngewe nini wenda nkureshe aho nari ndyamye noneho urumva nge navuga ati ni nkuresha wenda telefone birahita binyorohera kuguko naho ndi bitanyemerera kugenda Imana irambira ngo hoya sinshaka kutira telefone nzaguhiyawe igihe ko nemeye kukoresha intoya igihe nikigera nibwo uzatambutsa message ihuta ugende kwikoranabuhanga nibwo ahisimbira guhita ko mbahamagara nabohereje message kora ko na minute nari mfiteho urumva nari ndi hasi n'utundi faranga nari natwidefanshemo mu burwayi nubwo buryo ki nageze aha ngaha ntago naje kugukora ari njye wabiteguye ahubwo ni Imana yambwiye ngo uzaha ngaha mukimara kumbwira ngo ugomba kudusanga nabajije Imana ndabwira ngo Mana birashoboka ko nshobora guhaguruka ngaha urumva nakubwiye ko n'umubyeyi wanjye yaranyicaye iruhande avuga ati ntaho ushobora kugenda se ko nambara gufite birakomeye gukorera Imana birakomeye gukorera Imana nta rwitwaza imbere y'Imana ndagira ngo nambwarize abantu babwire ngo iyi Imana yacu ukubamba nawe barambona ashura ko abanduzi bakabona nambaye neza ubusifite kuba nakoga kuko umuntu tubanyurumba n'umubyeyi nta wundi muhungu ufite wenda wanyigera kuko muri Kigali ngafashe koga ubu nuko nyine ndi imyenda nayambaye ntago nigeze nkaraba kuko yambwiraga ati urakaraba gute genda uje mu murimo wanje bishatse kuvuga ngo ntago Imana ireba ku myambarira ahubwo ireba umutima no kugira umuhate kuwiteka murakoze Zaburi nshya rusanzwe yizi cyangwa ni ijwi ry'Imana ryawe kubwiye ntago Zaburi nshya ntago nari sanzwe nyizi nayimenye ngeze muri Kigali ariko muri uko kugera muri Kigali urumva nina ama telefone nyine ku nguko utambuka ku muntu cyangwa se wagiye gusanga n'umuntu akakwere kuguhamya kuri telefone navaka rwa mbere nicaye kuri Zaburi nshya n'ubwa mbere rwose kuki wahisemo ko Zaburi nshya kandi hari izimbuga nyinshi bo Imana ikimara kumbwira yambwiye ko ngomba kujya kuri Zaburi nshya irambwira ngo ahandi izindi nkoranyambaga nyinshi Imana ngo iri no kuzinenga kwitazishaka nagize kuganira n'Imana mukimara kumbwira ndayibaza irambwira ngo izindi nkoranyambaga nyinshi sinzishaka ati Zaburi nshya naba ariyo wihuta ujyeho n'ubwo buryo ki hanyuma Johnson urarwaye kandi urarembye mu bigaragara twabibonye kandi ni ikibazo gikomeye ariko se mu by'ukuri kuba ugeze aho kuri ubwo rwego rwo kubabara bingana gutyo nuko wenda wabuze ubushobozi bwo kwivuza cyangwa nuko kwa muganga nta kintu babasha gukora mbo mu ruhande rumwe kubwuko urumva Imana aratubwiye ngo tugire ibanga muri byose nababwiye ko nkiri umusore ni njye mukuri wacu ni njye umenya abari umunabange ni njye ubarihira muri umunange ageze mu wa gatanu kunge sinigeze niga kubwo ubuzima nababwiye naciyemo narerewe kwa mukadata ndakubitwa nca mu buzima bukomeye cyane data ranca mbigicibwa kubwo gusanga Imana niyo mpamvu ushaka kubwira abantu babwira ngo abantu bitwaje ngo imiryango ngo yarabasize ngo none ngo bavuye kuwiteka bagarukire hafi njyewe nemera gukorera Imana
ndemera mbigicibwa turabana barindwi mu rugo mama yaransanze ava mu byaha yararimo aransanga dukomezanya n'Imana ubu mama turi kumwe nabo bana barindwi so muri byo urumva kuba ndi gushaka minerivare nakandi kazi kandi Imana yarambwiye ngo nago ngushaka kujya mu yindi mirimo ndagushaka mu murimo wanje niho uzatabarirwa ni naho naboneye ko kuboko kw'Imana uwo mubyeyi wafashe ntagira shinge na rugero naje muri Kigali bikomeye nza n'ubundi muri Covid mwivuga butumwa naje ni mu mihanda nanyuze muri cyage bahita ko none no muri cyage ndivuga ngo mfate inzira ntahe ngirusizi naje n'igikapa ari cy'abandi nazanye Imana irambira ngo naguza subira urusizi ndagushaka Kigali nibwo isi imereza umubyeyi nibazaga ngo nzabaho gute muri Covid nabonye Imana yarangabure muri Covid kuko ariyo yari yamfashe naburanye nayo nburana nayo cyane nabwira ngo Mana nuretse kumfashe kandi ukabaze ko nsize abana mu rugo bazabaho gute Imana irambira ngo ibyo ntibikureba kugeza amaginga yangaya nuko meze ubwo muri uko kwivuza kwanjye niho gato nshaka kugaruka banyoreze sehashika transferi n'ubunyisize nyine iri imbere zanjye ariko nikubwira Imana ngo Mana nimba unyemerera uhitesha agaciro kuko byose urabishoboye mu kwizera nimba waraduhamagaye ukatugira abambasaderi bawe ugomba no gutegeka ibizatuma tugira ibisitaza mu murimo wawe yego ariko mbiturutse mu kiki mu kwizera n'icyo kintu mbanza kwibandaho cyane simwe nava ko ubushobozi bwanjye ni bukeya ariko nubwo kuba bukeya duhamya Imana duhamya Imana cyane kuko Imana iri hejuru ishobora byose sinjaho ngo nayibeshyira nje kwikorana buhanga ari nabwo bwa mbere cyane by'umwihariko nuvanga igihupfu cyakomeye kubera ikibazo cy'ubushobozi kuko utabonye uko wivuze hanyuma ari muvuga uti murasenga Imana ngo transfer ikureho none se uri kukuzaho transfer kandi ari bwo buryo bwiza bwo kwivuza kubera ko mbona nuwo tubanye mu rushya mutwe yakagombye kuba nawe yidefanamo wenda akaba yahatuntangaho avuga ati Mana ndakomeza kugenda se mu bitaro bikomeye nta muntu mfite nta babyeyi ndibuze kurebaho na nicyo nasize wenda ngurisha n'umwana nawe arashaka minerival jo aratangira mamagare kuko yagiye kushira ari muri stage nyina ni mu gatanu sindabigenza gute directeur na mamagara ndabigenza gute ni uko nguko bimeze yego birumvikana hanyuma iyo transfer uwamenye amafaranga ndo bizatwara bo tabwo na singubwira ko nanjye nagize nyine nagerageje kubaza dogiteri ndamubaza arambwira ati wowe uzabanza ugende ugere kwa muganga barebe ashingiye no ku miti yaranyandikiye ambwira ati wowe urabuyifashishije muri kuri transferi ariko ndavuga ngo mu buryo bwo kuba inubundi nabwo tubibanye n'Imana tubanye n'Imana nimba Imana yarankujije barashatse kunyica mu muryango simpfe ngakura nkabanganye gutya nubundi nahubwenye byinshi yankijije impanuka datashatse kunyica n'umupanga imbyirebera n'amaso ndabikira n'uyu munsi none niyo mpamvu mfite kwizera avuga ngo nabyo yagira gute yabikise kandi Imana yabasha kugukiza inyuze mu nzira nyinshi nk'uko wabitubwiye bivuze ko Imana yanabishatse yagukiza ikoresheje n'abaganga nabyo birashoboka cyane hanyuma reka dusoreza ahangaha tugushimira cyane umwanya mwiza uduhaye kandi dushimira n'Imana igushoboje gutambutsa ubutumwa nk'uko wabuhawe ariko mbere ko dusoze najya ngo ninginga abakunzi bazabona icyo badukurikiye ngo umuntu wese wakumva yashyikira uyu musore kugira ngo abone uko yivuza kuko Imana ifite inzira nyinshi ishobora kunyuzamo itabara umuntu akaba yabona uburyo bwo kwivuza uyu musore wa none akazagira igihe haza ashima Imana yuko hari icyo Imana yakoze ku buzima bwe byaranyuze mu gisubizo Imana nyuje muri wowe ndakwinginga rero kugira ngo wowe udukurikiye rwose abantu b'Imana nk'aba ngaba mujye mubashyigikira mujye mubatabara kubona umuntu nk'uyu nguyu Imana ivugiramo azi imbere yawe akaguha ubutumwa ubugingo bwawe bukarokoka ariko akava aha ngaha hari ikintu wari ufite ushoboye wamukorera ntukimukorere nabwo biba urubanza ndakwinyiga rero kubw'imbabazi z'Imana ngo niba wumva ari icy'umutima cyangwa umwuka akongoreye akubwira ngo ugire icyo ukora kubw'uyu muhungu Johnson ugikore Imana yaguha umugisha reka dusoze rero uraduha nimero yawe hanyuma usengera abantu b'Imana usengera n'ubutumwa utambukije kugira ngo ugire umumaro
mbere reka mbanze ndiririmbe indirimbo Nimuze turebimbere dutegereze gitondo twiringire imana yacu nizakora imirimo izirukana satani izategeka isi yose tuzanesha nidusaba kuko Imana igitwumvira tuzanesha nidusaba kuko Imana igitwumvira tutireka kwiganyira urahabwa imbaraga nshya twiringire Imana yacu niyo yonyine niyizakora imirimo turagushimiye Mana tugushimiye kubw'uko umwami w'amahoro Kristo umwami mwiza wemeye kuko abadukurikira muri aka kanya Kristo bumva ijambo ryawe ntabwo ngewe umwami mwiza ngeze aha ngaha ku bwanjye ni ku bwawe ndagushimiye Kristo mucunguzi mwiza ndagushimiye neza n'urukundo rwawe ndagushimiye umwami w'amakoro ndasengera abantu bose bafite gahunda yo kuyahura ku bwibazo byabashobeye ku bw'amakeredi bari kubona byabacanze ku bw'uko bari mu mahanga ababyeyi babo bakaba batabitayeho bakaba baragize ibicibwa bari mu mahanga bakaba batabitayeho nubahamagaye akaba babatura ibibazo bikabacanga nabaho bari wabanyeretse mu nzozi urambwira ngo nabo mbasengere ndabasengere ro mu izina rya Yesu mu mbaraga z'umwuka wera ndakwinyinza kugira ngo utegeke ayi saserevo patutarabaya shaini gorome turagushimiye cyane aya bayisi menya turagushimiye cyane kuko mwami mwese wowe uri umukozi w'umu hanga turagushimiye cyane kuko mwami mwiza ahari kurira kwararira umuntu ariko bwa kimundu zikavuga ndavuga mwami mwiza Kristo ngo umwami w'amahoro uwo muri bikomere abarushye ndetse n'abaremerewe ndavuga ngo mwami mwiza abakristo bakumenye Kristo ukomeza kubasanga umwuka wawe wera ndabasengiye mu mbaraga z'umwuka wera mwami mwiza abanzi ndetse n'abatanzi muri uyu mwanya Kristo mwami w'amahoro duhaye wo kubana na nawe Yi mwami mahoro tugeze mu byago ndetse no mu makuba tugusange kuko ratubwiye ngo tugusange ahantu atari abantu mwami mwiza Kristo tukubwire niyo mpamvu nangirira sabiye buri wese kugira ngo mwami mwiza umuramburire ukuboko kandi neza yawe mubonekeho itabaza ryake dusengera n'uyu murima mwami w'amakoro wivuga butumwa ndasengera umurimo wawe ndasengera abakozi bawe aho bari muri rusange batari yandavuza abo ndabasengeye mu mbaraga z'umwuka wera witeka nyiringabi urwane kuko warwanye intambara nyinshi wagiye kwa Lazaro mwami w'amahoro Kristo wageze mwami mwiza Kristo mwami w'amahoro wakoze imirimo n'ibitangaza oh mwami w'amahoro wafashe amagufa Kristo witeka we arongera urateranya arongera abamagufa mazima niyo mpamvu usabye kugira ngo nubundi wongere ureme ibitari uko biboneke nk'ibiriho urakoze Kristo mucunguzi mwiza nabyambaza mu izina ryawe ry'umwuka wera none n'iteka ryose Kristo amen Zaburi nshya Tu
Zaburi Nshya.